ikiba mu ngoma, ikiri mu ngoma, ikiba mu ngoma n'ikiri mu ngoma, katwive muzingo turebe mu ngoma habamo iki, kuko iyo ngoma n'akaboko kayifashe ngo kayirekura ari uko bagaciye. Ibyo bintu mushinga nahe umusaza w'ukuri, wa munyamakuru we mpuzamahanga, wa munyapolitike, wa musesenguzi, wagira ngo uri umuseseri hirya no hino uzi ibyo muri iyo ngoma, wagira ngo ni ingoma y'amatora, batora uwo bagiye kwimika, ariko bamutora bakamutorera igihe akakirenza, agaciro k'abaseseri kakaba karatakaye, hagasigara agaciro k'abasesenguzi basesengura akantu ku kandi, n'akari mu ngoma bakagasesengura, bakakavuga, bakakagaragaza, ukagira ngo ni imvunja rwose bagiye guhandura mu kirenge cyangwa mu rutoki, yaguguriyemo bayikuremo neza itamenetse, bayishire hariya bayereke rubanda ngo imvunja zirahari koko. Iyo ni demokarasi yihuse, ni demokarasi nyademokarasi, ni demokarasi ya hano iwacu i Rwanda igiye gusakara ku isi yose. Ni demokarasi igizwe n'impamvu ibihumbi 200 hano mu karere k'u Rwanda, ndetse n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi yose, n'ibihumbi 2 ku rwego rwa Afurika. Iyo ikaba ari demokarasi yihuse. Ikaba rero tugiye kugaruka ku kintu kijyanye n'ingoma, akaba atari ingoma iyi bavuze, ahubwo ari ingoma zijyanye n'ubutegetsi n'ubwami, nabwo turi bugende tubugarukaho. Twebwe ntago tuci ibintu hejuru tubiva imuzingo tukimbika cyane. Reka turebe ese byatangiye bite, byaje bite, byaturutse hehe, ese ingoma kuva na kera na kare hose zabayeho. Ntago Imana yigeze irema ingoma, ibyo tubyibuke, kuko ntago muri Edeni aho Imana yaremye umugabo n'umugore nta bwami bwari buhari bundi, uretse Adamu na Eva gusa, umwe yagombaga kuyobora undi akumva. Ariko tubona uko uruhererekane rwagiye rubaho, amateka y'ikiremwa muntu yagiye abaho, akazamo uko Adamu yagiye yigomeka ku muremyi we, Imana ikaza kubahana, hakaza kubaho imyuzure. Nyuma yaho tukabona uburyo abantu bagiye babaho. Ayo ni amateka nk'uko yagiye aboneka mu bitabo bitandukanye, mu gitabo cya Bibiliya bamwe bemera, mu Ivanjiri ntagatifu aho naho birimo, ndetse n'abemera ikorowani naho amateka y'ikiremwa muntu bagenda bayabona. Twihuse tugenda tukagera mu Egiputa, aho tugenda tubona ubwami bwahavuzwe cyane, ubwami bw'abafarawo. Twakwibaza se kuki bwitwa ubwami bwa Farawo, kuki butahindukaga ubu bwitwa ubwami bw'Imana? Uko tubona binyuze mu kwikunda kwabo, uwajyaga ku ngoma yasigiraga umwana we uwo mwami akifuza ko ingoma ye igomeza kumwitirirwa. Icyo ndumva cyumvikana neza, bwa bwitwa ubwami bw'abafarawo, Farawo. Na n'ubu n'uyu munsi wa none bugenda bwitirwa ubutegetsi bw'uwo muntu, nawe akifuza ko bugenda buba uruhererekane. Byumvikane rero ko urwo ruhererekane rw'abakurambere nta hantu rwigeze rujya, na n'uyu munsi tukigendana narwo. Usanga rimwe intambara zibaho, rimwe tukabona inyeshyamba zitera zigafata igihugu, zamara kukigeraho ugasanga bimwe binubiraga barwanyaga nibyo nabo baje bakagenderamo. Ibyo mwagiye mubibona mu bihugu bitandukanye ku isi, si mu gihugu kimwe cyangwa bibiri, tujya tubibona mu ngero nyinshi tugiye dufite. Kuko twe abaruda ntago tuvugutira umuti igihugu kimwe, tuvuguta umuti w'isi yose. Ibyo mwagiye mubibona, intambara zikabaho, ibintu bigacika, abantu bakibaza bati kuva bari bavuyeho abagiye kuzaho baraza ari beza. Mwabibonye mu Isirayeli, yenda kugira ngo mwumve ingero za hafi zagiye zibaho, buryo Isirayeli bagiye basimburana abami babo, uvuyeho uje wakaza ubwo afite akarusho, Imana ikamuhana bitewe n'ubwo bugome. Imana rero ubu
yenda twagira ngo iriturije ariko ntabwo ituje, tuzabona ibihano bizagenda bikurikiraho. Turi bwimbike tube ku ngoma z'ikigeza none uko zigiye zimeze n'izazibanjirije, twari tugenda tubaha ishusho mbonera kugira ngo twagure ibitekerezo byacu turebe kure, twe kureba iby'umunsi tuye ngo bije none byahozeho, ahubwo nuko tubona uyu munsi wa none twagira ngo ni ibishyashya. Ntabwo imisoro ije uyu munsi wa none. Kera umuntu yasoreshwaga hano mu gihugu cy'u Rwanda amafaranga 400, nicyo cyane wari umusoro y'umuntu yakwaga. Iyo misoro yatumaga abagabo bata ingo zabo bagahunga mu gihugu cy'i Bugande. Iyo misoro yatumaga abagabo barara mu bihuru. Iyo misoro yari ikibazo. Ibyo ni umwe mu rugero tubahaye, mutabona umusoro uje uyu munsi mukagira ngo wadutse uyu munsi. Tukabona imiganda nayo bahikoreshwaga ku gahato. Tukabona amagereza, tukabona imisaraba Abaroma babambaga abagome. Ukibaza ese iyo bibeshyaga ku muntu atari umugome ntibamuhohoteraga agapfa bamwise umugome? Ese abantu bangaga bagaruze ko bamwanze ntago yabambwaga? Ibyo byari bihana Abaroma bahanishaga abantu nk'umuntu wakoze ibintu bibi. Turi kureba ingoma akishe mu ngoma, igituma ubugome bukomeza kugenda bukura, aho tubona ko buri gihe tubona mu masitati y'abayobozi benshi, y'amashyaka menshi, y'amareta menshi, nta hantu wasanga handitse ubugome. Ese perezida aho wigeze ubona byanditse mu masitati yabo bafite bajyana kwerekana muri za UN? Amashyaka menshi waraho bigeze babona basinyira ubugome. None ubugome tubona mu mareta buvahe? Amagereza yubakwa agashyizwamwo abantu kugeza naho imiryango mpuzamahanga ihaguruka ikajya kureba ibikorwa mu magereza igasanga ibintu ntagahomamunwa, abantu bapfa nabi bicwe n'amareta. Ese ibyo bituruka kuki? Turi ku kiganiro kivuga ingoma, aho tugiye kuva mu muzingo tukareba impamvu ubwo bugome butarandurwamo biterwa n'iki. Ese kuki ingoma ivaho ije ikurikirana ikaza isa na yindi biterwa n'iki? Umwanya rero n'uwawe, ugiye kuganira abatumirwa bari hano, bano banyamakuru bateraniye hano, na zino mpuguke zaturutse mu bihugu bitandukanye ziteraniye hano, n'abahagarariye imiryango itegamiye kuri leta bateraniye hano, wamaze kuhabona, n'abandi banyecyubahiro benshi bagiye bateraniye hano. Ndabona harimo ba bishop, ba pasiteri baje gukurikirana kino kiganiro mbwirwaruhame cyabere hano. Rero umwanya n'uwawe perezida wa RUDA, nyakubahwa, gira ibyo usangiza bitandukanye kuri zino ngoma. Kuki bugomeza kwimikwa mu ngoma aho kugira ngo buranduke? Ese turi buze kugera ku musozo tureba icyo RUDA yo igiye kuzaza itandukaniyeho n'ibyo byose byagiye bibaho n'ikosora ryabizanye kuri za mpamvu 2020, 2020, 2020 biri kugenda byongera. Umwanya n'uwawe kugira ngo abateraniye hano muri kino cyumba cy'inama duteraniyemo babashe kugira byinshi baje kunguka, dore ko bamwe ndi kubona batangiye kwandika, bandi bari ku recordinga ku bikoresho bazanye byabo. Rero umwanya n'uwawe. Birumvikana bakoresheje demokarasi yavutse kera mu Bugereki muri 400 no muri 700 havumbuwe demokarasi, havumburwa n'ubuhinzi. Ni nacyo gihe byatangiriye. Aho ni mu Bagereki. Guhinga amafamu manini, igihingwa kimwe nk'ibigori, umusiri munini, n'Abagereki batangiza iyo demokarasi. Ariko demokarasi yabereye demokarasi abaturage baturiye isi, yarabahitanye nta kundi, nta nicyo yabamariye. Iyo demokarasi yaje gushimangira ingoma z'ibitugu, ingoma z'ibyuma. Twe tuje kureba akari muri izo ngoma, akabaye muri izo ngoma. Tuzanye ubuyobozi theocracy, ubuyobozi buturuka ku Mana. Theocracy, ubuyobozi nimba buturuka ku Uwiteka,
butandukanye na theotekinokrasi, ubuyobozi bw'abategetsi b'abatekinisiye batekinika abaturage bakabatotoraho ibyabo. Ubwo nibwo butegetsi bwabayeho. Farawo yakandiyeho ibyo yifuzaga, yatekerezaga, yibazaga n'ingoma ye. Siko byakomeje, nta nubwo ariko byarangiye. Abamedi n'abaperesi ntabwo ari uko ibyo bibazaga bapuraningaga, siko byarangiye. Birumvikana nanone, birumvikana habayeho amategeko kera ku ngoma y'umwami Hamurabi muri Mesopotamiya, ariyo yitwa Iraq ubu ngubu. Mesopotamiya bisobanura land between two great rivers, ubutaka buba hagati y'imigezi ibiri ikomeye cyane, River Euphrates and River Tigris, isangwa aho muri Baghdad. Habayeho ubutegetsi bwahohoteye abaturage, bashyiraho itegeko ngo umuntu nagukuramo ijisho nawe bamuhanisha igihano cyo kumukuramo irye ryo kuri urwo ruhande yakuyemo. Bakumva ngo bakoze umuti, ariko ibyo byarangiye nta gisubizo cy'ukuri babonye. Hamurabi zero, itegeko rya Hamurabi ryarangiye rityo, riri mu mateka. Ingoma z'Abaroma zarasobanuye ibintu, abasobanurirwa barasobanurirwa, ababisobanukirwa barabisobanukirwa. Abatarabisobanukiwe ntabyo basobanukiwe, kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane. Ibyo byose muri politike ngari mpuzamahanga, yaba iy'icyo gihe, iyasimbuye n'iyaje gusoza, izo ngoma zose byarangiye bityo. Ingoma z'abami zimaze kuvamo, haje ingoma z'abaperezida. Abaperezida baje bakoze amafaranga. Ifaranga rya mbere ryari $1 ry'impapuro, ayandi yakorwaga mu mabuye y'agaciro atandukanye y'amazahabu. Naho ibyo byose bashakaga amahoro n'inganisha agaciro, kwigura n'igurana ry'ibintu muri icyo gihe. Izo demokarasi rero zagiye zibaho mu miyoborere y'icyo gihe n'imyumvire y'ab'icyo gihe. Amashuri atari make, barigaga imibare, bakiga amateka, bakiga amasomo y'ubutabire n'ubuvanganzo. Ibyo byose ntibyatanze igisubizo ngo bakunde baba abahanga baharanira ukuri. Ukuri kwatebereyemo, kwaburiyemo. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane, demokarasi ya kiremwamuntu yaburiyemo, ntayagezweho. Niyo mpamvu Abaruda kuri wa#, ruda_tike tuzanye demokarasi yihuse. Wanatuhamagara ku gasaraba 250 7834 28 mugakomeza mugakurikirana demokarasi yihuse izanywe n'Abaruda ku mpamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda
ibihumbi 2 ku rwego rwa Afurika, ibihumbi 20 ku rwego rw'isi. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane, iyi demokarasi rero mwumva ni yakataraboneka, ni ya mbere kandi izaba iya nyuma, ikomotse hano mu karere k'ibiyaga bigari muri Afurika, i Rwanda, in Great Lakes region, aho Imana yahagaze ikora iriya purafo mureba mu kirere, mubona ko ari ikirere, inyenyeri zihagamamo, ukwezi kuba munsi y'iyo purafo iba mu kirere. Yo ushaka gutera purafo mu nzu, ntushinga urwego ugatera purafo, wamara kuyimanika urwego ukarutwara, warushinga mu gishanga, warushinga ahegutse. Icyo ni ikibazo perezida nyaperezida ihurizo mpuzamahanga mbahaye mu bwonko bwanyu n'abanyarwanda utabirengagije. Ibihe byose muzamenye iyi demokarasi yihuse y'abaruda ije guhishura akihishe mu ngoma. Ingoma zabayeho n'iziriho, noneho n'ingoma igiye kuza ihishura ukuri, yigisha ukuri, ubumenyi busangirwa, umutekano usangirwa, kugira neza bisangirwa, dukuraho imisoro ku butaka gakondo kanani y'abanyarwanda bahawe n'Uwiteka ku buntu bataguze batanaguranye, dukuraho imisoro ku mazu yose y'abanyarwanda, abanya East Africa n'abanyafurika muri rusange. Business zizakorerwamo bizatuma ibicururizwamo bihenduka, n'abakene bashobore kwihahira, babyine demokarasi yihuse, demokarasi nya demokarasi, atari demokarasi y'intekinikano. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane, demokarasi abaruda n'abarudakazi n'uturoda duto tutarafatiranga mu ntuzanye n'iyakataraboneka, ni demokarasi y'amahoro, kuko turi abayobozi b'amahoro bakataraboneka. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane, kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane, nta guhungabanya umutekano hirya hino ku isi, nta bintu byinshi abigize inyaryenge bashira agapira hasi. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane, nta mpamvu yo kuzana umutekano muke mu bantu, nta kuvangura abantu. Iterambere rigomba kuba irya bose muri demokarasi nziza yihuse kuri bose, apana ibinyamitwaho. Ubwenge ntawe uburusha undi, abantu bose bazi ubwenge, ntabwo ubwenge butunzwe na bamwe. Ibihe byose abantu bagendaga bitwara neza kuri bagenzi babo, ariko bo bakanga bakabitwaraho nabi. Nicyo cyaranze ikiremwa muntu ku isi. Naho iyi demokarasi yihuse ije gukora umuti. Gihanga ngoma ijana yaturutse iyo mu ngoma Bunyoro Kitara Empire, nayo yabayeho ingoma yakataraboneka mu karere k'ibiyaga bigari, ariko yaje kurangira ubwo abera baturukaga mu wundi mugabane baraza bazana ubuhanga bushasha aba batari bafite. Ingoma Bunyoro Kitara Empire irarangira bitewe n'abari babakikije, bari barakandamijwe, bari barahohotewe, bakenera ubufasha kuri abo baturutse kure. Iyo ngoma imaze kugira abanzi benshi hirya hino, bagiye bayiyonkoraho, ibi bihugu biravuka. U Rwanda ruba ruravutse, u Burundi buravuka, ariko habanje kugumuka Buganda. Yari amatwara y'iyo ngoma,
yarabipakuruye niyo yakiriye mbere abafashije Buganda kugira ngo iyo ngoma Bunyoro Kitara Empire y'akataraboneka yari yarayoboye kuva kera myaka na yindi kuva ingoma yashingwa yakiremwa muntu. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane abatembuzi ntibashize ayo mateka, abacwezi bahuye nayo ntibabikemura, ababito baza bakomerezaho. Isingomwa Rukidi Mpuga aturuka iyo muri Sudani aza mu Bunyoro azaze kusoza iyo ngoma yaje no kurangira ityo. U Rwanda Burundi biravuka, Kenya yitwaga Wanga, Tanzania yitwaga Nyamwezi. Ubwo buyobozi bwose rero bwabayeho, izo ngoma zabayeho, ubwo butegetsi bwabayeho, ariko byararangiye. Ubu tugeze mu buhanuzi nyabuhanuzi bw'ukuri, ubuhanuzi bwahanuriye abaho hafi n'abakure, twese mujye umwe, imyumvire imwe, imyizerere imwe, kureba kure, kwenda kuba hafi kumwe, imyumvire imwe, mu cyerekezo kimwe cya demokarasi yihuse. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane abahanga bagiye bareba ingoma zitandukanye, iz'i Buraya. Napoleon Bonaparte yagerageje gutanga agahenge ku isi, iterambere ribaho, amahoro arahinda mu myaka mike yayoboye, ariko byakomeze bizamba, bituma ab'i Burayi bahungira ku mugabane wa Afurika, bituma Afurika igwa mu maboko y'abayikoroneje. Igihe kiragera nabo baragenda, Afurika byumvikana ko yigenze, ibonye ubwigenge, ariko yabonye ubwigenge bw'abaringa. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane demokarasi ntiyagezweho mu mateka, yari demokarasi y'agahenge, ariko ababigezeho barabiriye, abo baratambutse. Byari ibintu by'ibihenda abana, ntiyari demokarasi nyayo, demokarasi nyademokarasi. Ubu ngubu nibwo demokarasi nyademokarasi y'akataraboneka, demokarasi y'ibihekane igiye kurengera uburenganzira bwa kiremwa muntu. Komeza ukomerezaho, igiye kurengera abandi bose, kiremwa muntu, ibihumeka byose. Iyi niyo demokarasi igiye kurengera byose, kandi byose bigiye kugwira, kandi byose bigiye kugira amahoro, umutekano, umudendezo, ibyo kurya, ubukungu budakungurira ba nyirabwo, umubano mu bantu ugiye gutera imbere uzira uburyarya n'ubugambanyi. Komeza ubasobanurire iyi ngoma igiye kuza y'Abaruda, imiterere yayo. Murakoze cyane. Hari uwakwibaza atari ko ibyo byo bishoboka bite, ese yabitandukanye gute n'izindi ngoma? Kugira ngo tubamare amatsiko, mwamaze kubona igitabo cy'impamvu nziza 200, ni ku rwego rw'u Rwanda, akaba n'ibihumbi 2 ku rwego rwa Afurika, n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi. Ngire ngo mwamaze kubona impamvu buri rwego rwose cyangwa buri kibazo cyose kigomba gukemurwamo. Mwamaze kubona ko imisoro igomba kuvaho, agasora abafite igishoro kireje miliyoni 6. Mwamaze kubona ko imipaka ikwiriye kuvaho, yari imwe mu nzitizi z'ubucuruzi, ndetse ikaba imwe mu guhembera intambara abantu bashingiye ku turere. Mwamaze kubona ko bigiye kukurwaho. Mwamaze kubona ko mu bindi bitera ibibazo bijyanye no gushyingirwa, aho usanga badafite inkwano, batabona uburyo bashaka,
ibyo bikabangamira iterambere ry'abantu n'abakire bagakoresha ubukwe buhenze ku rwego rwo hejuru. Ibyo kandi leta zikabyemera zikanabishyigikira. Abakene ugasanga birabagonze, rimwe bifuza gukora nabi bisa neza ko ntawe utifuza ibyiza, bigatuma bagumirwa. Abasore ugasanga bavuyemo gutera abakobwa amada ntibubake ingo. Ariko mwamaze kubona ko leta ariyo igomba kuzaza yubakira abantu bose badashingiye ku bakire cyangwa ku bakene. Mwamaze kubona uburinganire mu mashuri, ko hagomba kujyaho amashuri y'abahanga, abandi bana bose bakiga mu mashuri amwe badashingiye ku bukire cyangwa ubukene. Abashuri bose, abana bose bakigana. Ngira ngo aho niho muzaza mubona abana b'abakene bigana n'abana b'abayobozi. Ibyo bizazamura ireme ry'uburezi kandi bizashimisha abanyagihugu, kuko kubona umwana w'umuhinzi yigana n'umwana wa generali runaka bizaba ari ishimwe rikomeye, cyangwa yicaranye n'umwana wa perezida bizamufasha kumva ko nta busumbane buriho. Mwamaze kubona ko RUDA agiye kuzamura ubushobozi ku barimu, bagahembwa umushahara ubahagije, bakubakirwa amacumbi aho bakorera meza kandi ashimishije. Mwamaze kubona ko abarimu, abaganga nabo bagomba guhabwa umushahara uri hejuru, ndetse abashinzwe umutekano w'igihugu nabo by'umwihariko nabo bakitabwaho kandi bagakora akazi mbere, bakaza bakora amasaha 6 bakajya kuruhuka, akaza basimbura gutyo na gutyo, kandi baba bafite bemerewe kuba mu ngo zabo, cyangwa ahandi bashobora kuba bacumbika kugira ngo bakore izindi bizinesi zishobora kuzamura, ndetse bikabafasha amafaranga bahembwaga mu kazi kuba bashobora kuyashora mu bindi bikorwa bindi, bakarushaho kwiteza imbere nk'abandi banyarwanda bandi. Ndetse tukabona ko akazi ka gisirikare ari akazi kazaza gakorwa umuntu yakaramirwa agasezera kakavamo nta mananiza yandabayeho bitasabye ibindi. Ibyo mwamaze kubona ko izo ni zimwe mu nzitizi zibangamira abantu mu gutera imbere, ni nyinshi zizatuma ibibazo byakomezaga kugonga abantu. Mwabonye ko mu buhinzi leta ariho igiye gushora amafaranga menshi mu kijyanye n'ubuhinzi, ikazanira abahinzi ibikoresho bituma babona amazi bavomera imirima yabo bitagombye gukorwa n'abishoboye ngo bazana moteri zamura amazi gusa, ahubwo leta ubwayo igiye gushoramo ayo mafaranga yayo. Twabonye ikijyanye n'ubukerarugendo ko igice umuturage azasanga ubutaka bwe bwagiye mu gice cy'ubukerarugendo, ko amafaranga cya gice azaza yinjira kubera urwo nawe azaza agira umugabane afataho, ko nawe uwo muntu aba ari umwe mu bashoramari. Twabonye ko leta rero igiye gushora amafaranga mu bijyanye n'inzuzi zikongerwa zikaba nini, abaturage bakazigiramo ubushobozi bwo kuba bashoramo amafaranga yabo, hongerwamo amato atwara abantu. Ku kijyanye n'umutekano mwamaze kwibona neza ko ikoranabuhanga ryo rigiye kujya imbere cyane, satelite zigakoreshwa ku butaka ndetse no mu mazi, ku buryo nta muntu uzongera guhohotera umuntu uko yiboneye, kubera ikoranabuhanga rizaba riri ahantu hose. Nk'uko mwamaze kubona rero, ibyo ni zimwe mu mpungenge mwe mufite ngo mbese bishoboka ko bite ko RUDA yabigeraho ikazamura uwo mishahara, ikakuraho izo nkeke zari ziriho, ubwo bwicanyi bugahagarara. Ni muri ubwo buryo rigiye kwifashisha n'izindi mpamvu ntari bugereho bitewe n'umwanya muto dufite, ariko mwamaze kubona ibitabo mwese abatana hano mu nama, muri bugende mubyisomera namwe, ibindi murakurikirana ku mbuga. Rero dufite icyizere 150% cy'uko RUDA ifite ubwo bushobozi bwo guhagarika izo ntambara, ubwo zo guhangana n'ubwo bukene bari bwo bugenda buteza ibibazo. Kuko akenshi nk'uko turi mu kiganiro akari mu ngoma, iyo ingoma igiyeho igakungahaza bamwe, iyo ivuyeho babandi bari abakene nanone iyo bagize amahirwe bakabona ubuyobozi, nabo ntiborohera bagenzi babo babuvuyeho, nabo barabaremerera cyane. Ibyo murabizi kundusha, mufite ingero nyinshi mwagiye mubona. Iyo ingoma imwe ivuyeho, abo yakungahaje akenshi nibo usanga nanone babaye abakene. Ntabwo ibyo tubifuza rero mu karere k'ibiyaga bigari ndetse no ku isi yose. Dushaka ko abantu bose batera imbere, keretse utabishaka, ariko n'utabishaka leta izamufasha cyane. Nk'uko ukuboko kw'iburyo kwa RUDA kuri ku bakene, abo batishoboye, ariho kuherereye yubakira abatishoboye amazu,
abakecuru n'abasaza ibakuriraho imisoro kandi aho kuba habanogeye kugira ngo bashobore kugira amasaziro meza. Abana barengeje imyaka 18 bahabwa amazu yo kuba ndetse no gufashwa kwibeshaho bigishwa imyuga iciriritse. Abana bava kwiga amashuri asanzwe bajya kwiga amashuri y'imyuga kandi leta ishaka amasoko ibyo bakoze kugira ngo batangire gukora ku ifaranga bakiri batoya bityo iterambere ryihute. Ruda rero ufite ibisubizo byinshi cyane ku bibazo byose. Ibyo bibazo nibyo bigenda bikura intambara, bigenda biteza imyiryane mu bantu, bigenda bikura inzangano hirya no hino ku isi. Rero Ruda ikaba yarabihagurukiye muri izi mpamvu ibihumbi bibiri hano mu Rwanda, nka kwa mu Rwanda ariho Gicumbi cya Ruda ariho igiye kuzamura ibiro mpuzamahanga, ari naho idarapo rya Ruda rizazamurirwa. Ngira ngo rero nk'uko mutane muri inama muri kugenda mubyibonera, ni ibintu bishimishije. Ndabona rwose aba bishop na pastor muri kubyishimira, ni byiza cyane. Neka rero tumusubize umwanya nawe akomeza agenda baganira kuri byinshi bitandukanye mu bizatuma ibi bintu bigerwaho. Birumvikana kubigeraho ni nk'itegeko, ni ihame. Abaruda barigase ku ipasi ishushe bariyemeje, kandi abaruda icyo biyemeje ntibahusha, mudahusha, kandi barasagura ku ntego, bakubita babangura, bajya mbere muri demokarasi, ubumwe n'amajyambere yihuse kuri bose, apana kuri bamwe, kandi bitsina byose, abakuze n'abakiri bato, abo hafi n'abakure. Muri make ni politike nziza mpuzamahanga ya demokarasi yihuse, ubumwe bwa bose kandi muri byose kandi ibihe byose. Birumvikana guteza imbere imishinga ya buri umwe, ahari imipaka hose izakurwamo, tuhubake amasoko ya kijyambere, amagorofa maremare agera ku kwezi, hanyuma tuhubake kaminuza ndende, bazadirimbe demokarasi yihuse y'akataraboneka bifite shingiro, amasoko, amagorofa ya kijyambere maremare, inganda, inyubako ndende. Birumvikana imihanda izajya inyura munsi y'amagorofa, izo nzu zaba hejuru zose zizaba ari z'urubyiruko, abasaza n'abakecuru, abakuze muri rusange, batoza abakiri bato ikinyabupfura ndangabantu, kiremwa muntu ku rwego mpuzamahanga, n'amahanga azaze yivomere umuco mwiza ukomoka ku banyarwanda n'abanyarwandakazi muri demokarasi yihuse. Nge papa demokarasi yihuse Barafinda Sekikubo Fred, umunyapolitike mwiza w'amahoro, ku mpamvu nziza nyinshi 200, ibihumbi 2 ku rwego rwa Afurika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane, tushaka ko ibintu byose byubahirizwa kuri iyi si, uburenganzira bwa muntu bukubahirizwa, abakuze n'abakiri bato, ibitsina byose nta vangura iryo ari ryo ryose. Imirimo izamuke hirya no hino, nta kongera gusenyera umuntu inzu ye, yaba umushinga we nta kumwononera, icyo ari cyo cyose ahange, bahange ibikomeye, hanyuma batera imbere, biteza imbere n'imiryango yabo n'inshuti zabo n'abana babo bazigana ibyo, kuko inyoni nkuru itoza intoya kuguruka. Abakuze muri make bazatoza abakiri bato iyo mihigo, kandi bazahigure. Bizabe ariko guhiga no guhigura kwa kiremwa muntu bitandukanye n'ibindi biremwa byo ku isi Imana yiremeye. Bityo rero demokarasi yihuse y'abaruda, the quickest democracy, kuri wa@ruda.tk no kugasaraba 257 tubifurije mwese hirya no hino, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba n'amajyepfo, haba mu Rwanda,
muri USA 2, United States of Africa 2, leta zunze ubumwe za Afurika 2, no ku rwego rw'isi aho Afurika igomba kuba umurwa mukuru w'isi, isi ibisi y'amahoro y'abantu bose, abakire n'abakene nta tandukanyirizo ririmo. Iyi ni igiye kuba demokarasi nyademokarasi, kandi demokarasi nyademokarasi niyo igomba kuba demokarasi ya mbere kandi kazanikurikira. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane uburenganzira bwa kiremwamuntu bwubahirizwe, haba ku mashuri bige bingana, ku masoko bose bakore bingana, mu kazi bose bakore bingana, guhanga no guhangara imirimo bose bahangare kimwe, basaza na bashiki bose hamwe, nk'amenyo ya ruguru n'ayo hasi, kuko twese turi kiremwamuntu. Abize n'abatarize bose tubatoza ubuhanga n'ubumenyi babi bihanganye, tuteze imbere impano zabo zose, ab'abakiri bato n'abakuze bose. Iyi be politike nziza tubamo idudokotera mu rutirigongo no mu misokoro, hanyuma no mu bworo bw'ibirenge byacu. Tuzenguruka amahanga tubabwira iby'imishinga, ishinga igashingura, shinjagira igenda hirya hino, tubamenyereza ibyo. Umusaruro uziyongera, ubukungu budakungurira ba nyirabwo, haba mu Rwanda, East Africa, Africa n'isi yose. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane, Imana nibona tubigenza neza izatwishimira, Imana izakora umuti, kandi bizaba byiza by'agahebuzo kandi by'akataraboneka. Birumvikana ni gute twaba beza kurushaho koko tugakora itandukanyirizo ry'abatubanziriza? Harabura ibiki? Birumvikana nta kindi kibura n'ubushake, kandi abatana hano bose ndabona afite ubushake bw'uko demokarasi yajya mu buryo bwiza, kuko nta muntu ushimishwa no kubona uwafunze, nta ushimishwa no kubona uwashimutwa, nta ushimishwa no kubona uwarwara akabona amafaranga yo kumuvuza kubera mikoro make yiwe. Nta muntu udashyigikiye demokarasi yihuse, cyane ko amatike bantu bari kugenda bayafata, bandi biyandikisha muri rudari benshi ku isi. Ni ibintu abantu bishimiye cyane, ahubwo baravuga bati harabura iki kugira ngo bigerweho? Nta kibura rero, ikisigaye ni isaha y'Imana ibitaragera, kuko n'Imana ibikora, ntabwo ari umwana w'umuntu ubikora, kuko niyo yahagurukije Barafinda Segikuba Fred kugira ngo ahaguruke kandi aze imuha ibisubizo by'ibibazo bihari kugira ngo ashobore kubikemura. Rero nta kintu dutegereje n'isaha y'Imana gusa, nta kindi kibura, nicyo nabasubiza. Murakoze. Nibyo igihe n'igihe, inkoko niyo ngoma, kandi ingoma twayisobanuye kuva haruguru hariya. Twe ntituzanye ingoma y'abategetsi, y'ubutegetsi bukandamiza, tuzanye ubuyobozi nyabuyobozi, theocracy, ubuyobozi buturuka ku Uwiteka, bugiye gushira ibintu byose ku murongo, abantu bashire bizane muri demokarasi yihuse, uburenganzira bwa kiremwamuntu bwubahirizwe, haba ku buzima, haba ku mutungo, nta gereza zizasenywa, abantu bose batahe, tujye kurahira, abantu bose babyina demokarasi, bibyinira demokarasi yihuse ya bose, apana kuri bamwe. Hanyuma abanyamakosa bazakora insimburagifungo kandi bataha mu zabo, turokore amamiliyoni yashiriraga ku banyabyaha n'abazira akarengane bafungiwe hirya hino mu magereza yose. Nitubacyura ibyo byose byagendaga ku magereza, bizagaruka mu ngengo y'imari, ubukungu buzatangira kuba ubukungu nyabukungu, ubukungu budakungurira abanyarwanda. Tuzaba tudakoze umuti se?
bizaba ari umuti w'akataraboneka kandi bizaba bishimishije cyane kubona abantu batakiba mu nzu z'imbohe, umuntu agatandukana n'umuryango we. Kandi ikibabaje ni kimwe, ni uko hari igihe usanga icyaha yakoze hari abandi bantu bakora ibyaha nk'ibyabo kandi badafungiwe hariya. Ngira ngo abantu benshi turacumura, ariko gucumura si uko umuntu akwiye kwigishwa akagororwa, ariko umuntu n'umuryango kwitabwaho, kuko iyo ufunze umwe uba ufunze umugore, ufunzwe iterambere ryinshi, abana barahangayikira, abana baba nk'imfubyi ndetse uburere bwabo bukangirika. Ariko nkeka ko uburyo leta igiye gukemuramo abantu bafungwa, ndetse si ugufungwa, ni ugukora igihano, kuko umunyabyaha wese akwiye kwigishwa ndetse akagarurwa mu murongo mwiza, agakora ibiteza igihugu imbere ndetse n'ibiteza umuryango imbere. Aha twavuga ko uwononnye ibintu by'umuntu, icyari kizwi nuko uwononnye ibintu by'umuntu afungwa, ariko ubu noneho azaza ariha ibyo yangije byikuba inshuro 5, kugira ngo ariko kandi abirihe asubira ahataha mu muryango we. Ibyo birumvikana ko bizaca ubujura, bigaca urugomo n'ubundi bugizi bwa nabi bwose, no guhuguzanya, cyane ko tuzifashisha ikoranabuhanga cyane, kuko cyakunda kugaragara mu bantu uwarushaga undi amafaranga akamurusha kubagira inshuti nyinshi, yavugaga agatsinda. Ariko ubu ntabwo tuzatwikoresha, dukoresha ikoranabuhanga cyane rigaragaza uri mukuri. Ubwo tekinike zose tugiye kuzirandura, ikoranabuhanga rikora akazi karyo, cyane ko baruda bakataje mu iterambere mu byogajuru, ko perezida wa ruda twemere ko mbere azamura kuri icyogajuru cy'abanyarwanda, kinyarwanda ubwacyo kizaba cyamaze kuzamurwa mu kirere. Murumva ko ari ibintu bishimishije. Rero ibibazo byinshi bigiye gukemurwa n'ikoranabuhanga, aho abantu bashaka amakuru bikabagora, ubu bigiye koroha. Dushima rero abantu bose bitabiriye iki kiganiro, dushimira abaturutse mu bihugu bitandukanye, dushimira abaturutse i Burayi no mu Bwongereza, dushimira abaturutse Vatikani kuba baje hano, dushimira abanyamakuru bari hano, dushimira abanyamadini bose bateraniye hano kuba mwiyemeye kuza kubana natwe. Reka dushimire abo muri Amerika zombi, dushimire abaturutse muri Korea za ruguru n'izepfo kuba namwe mwitanze mukaza hano, dushimire by'umwihariko abanyarwanda iwabo demokarasi kuba nabo baje hano, dushimire abo mu Bushinwa bari hano, abo muri Hong Kong bateraniye hano, dushimire abaturutse mu Bwongereza nabo bageze hano. Abo bose tubashimire kuba mwakomeje kudukurikira kuri iki kiganiro cyacu, tubabwira tuti demokarasi yihuse, twizera ko kandi iziye gusikara ku isi yose. Reka umuyobozi w'abayobozi hano mu Rwanda ndetse no ku isi yose n'abagira icyo bagezaho tugana ku musozo. Murakoze cyane. Ubuyobozi, nimba ubuyobozi koko buba ari ubuyobozi bwa kiremwa muntu, bugomba kuba butandukanye n'ubundi buyobozi bw'ibindi biremwa Imana yaremye, kuko ikiremwa muntu ari cyo kigira ubwisanzure muri demokarasi yihuse, nicyo kivuga, kiganira, bakajya inama n'ingiro, birumvikana gushyira mu bikorwa bikaba ariyo ntego y'ibyo basuzumanishije ubushishozi ko bikenewe kandi bikwiriye. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane, hirya hino ku isi hose bazakire neza ubu buyobozi bw'abaruda n'abarudakazi, birumvikana n'abana bacu muri rusange, baba baha mu Rwanda, East Africa, Africa yose no ku isi hose. Ubwo muri China, mu Buyapani, Greenland, birumvikana iyo umanutse muri Korea zombi, muri Amerika zombi, Aziya yose muri rusange,
nuza muri Afurika, South Africa, Egypt, birumvikana muri Kenya ho na Tanzania, Zanzibar, Pemba, Mafia, mwese aho kubirwa. Noneho nimugeraho muri West Africa mwese, assalamu alaikum haji n'abahajati mwese. Mwese Yesu Kristo abiteho, Nabi Muhammadi akora imirimo ye yita kubizera be kuko niwe ndongozi. Hanyuma Buddha nawe akore inshingano ze ashinzwe ajejwe hirya hino ku isi hose. Hanyuma abamarayika batuzengurutse bakore inshingano zabo, ni nabo bazaba bafite inshingano mu mutekano wo kuri iyi si wakiremwa muntu aho biva bikagera. Uwiteka we aritegereza abantu bose amanywa n'amajoro, bavumbura ikoranabuhanga, ubumenyi butera imbere n'ubushakashatsi, bakora ibibagabanyiriza ubuzima, bakora ibiborohereza ubuzima ariko bibonona. Hari n'abakora ibyiza byongerera ubuzima n'iterambere mu bumwe bw'abantu, ibyiza bibafitiye umumaro koko bizira inenge. Ikibazo gusa nuko bishobora kuba bihenda, ariko hari n'ibihendutse, hari n'abahendahenda, hari n'abahenda batahendahenda. Ibyo byose biri munsi y'irizuba, ariko igihe kirageze byose bishoboke. Kandi muri demokarasi yihuse twabaruda tukubwira dushakire kuri wa/ruda/tk no kugasaraba 250 78 34 28 622. Wivuganire na perezida nyaperezida, the real president, the Ruda founder, the international legal representative, his and yon all over the world. Bityo rero iyo Roma mwese, Vatikani turabasuhuza, Denmark katubasuhuze namwe kubwo mwihariko, Sweden namwe muraho, Switzerland mukomere cyane, hirya hino ndizera ko New York na Washington muraho. Birumvikana Cairo namwe mukomeze mufashe abakaritumu na Juba gusigasira amahoro yakiremwa muntu n'imitungo yabo itera imbere, batera imbere, ubumwe butera imbere, umutekano umudendezo ubu wa bose, hehe no kongera kwitsa abaturage babicisha inzara n'intambara n'ingaruka zabyo. Abana ntibakitwe, abanyeshuri bihutire kujya ku ishuri kandi bigishwe neza ibifite umumaro, ibibafitiye umumaro. Nibakura nabo bazabyigishe abakiri bato, babigishe demokarasi ibihe byose. Kandi twabaruda turaje, we are the peaceful politicians, the senior world politicians with the total seniority. Everywhere we land, from north of the world, east of the world, west of the world, south of the world, and the central part of the whole world. So Africa is in the inner central part of the whole world. This is the fountain of all the world waters, leading to Mediterranean Sea, to the Atlantic Ocean, Indian Ocean, and the Pacific Ocean. Pacific bisobanura inyanja y'amahoro ituje. Namwe tuze bizabaturemo, mujye mutuza abadafite aho batura. Murakoze cyane. Uyu ni perezida nyaperezida Barafinda Sekikubo Fred, umunyapolitike mwiza w'amahoro.